Ya hero guys, nkuko bisanzwe ni Shingiro Shakti ukugezaho updates zigiye zitandukanye ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Akakanya rero nkuzaniye inkuru nkuko ubibona kuri screen yawe, urabonaho igitangaza. Nicyo ntangiranye uru akakanya ni Bruce Melody. Hari amakuru menshi nkuzaniye kuri Bruce Melody, ariko icyo mbanza kugusaba no gukura subscribe, ubundi tugakomeza kuri isi twirebera update ku bintu bigiye bitandukanye. Bruce Melody rero amakuru nkuzaniye zaniye kuri aka kanya kuri Bruce Melody, ubundi turi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kabiri 2024, mu gitondo cyo kuri uyu munsi rero nibwo Bruce Melody yafashe rutemikirire rwose yerekeza mu gihugu cya Kenya, aho agiye kurangiza imishinga y'indirimbo arimo n'abanyakenya atari yarabonye umwanya wo kuyirangiza. Ngirango murabyibuka yibiraga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari yaragiye mu mashow agiye atandukanye muri Rwanda Day no mu bindi bitaramo bya iHit Radio. Murabyibuka neza cyane nk'uko nagiye mbibagezaho. Uyu munsi noneho ku mashow mfite murabonamo Element, mukabonamo Prince Keys, bose ni abaproducer bakomeye cyane. Ariko wenda uri kwibaza impamvu nkuzaniye Bruce Melody, nkakuzanira Prince Keys, nkakuzanira na Element bikagucanga cyane. Ariko ikintu cyabaye abantu be kwibazaho, Bruce Melody yafashe urugendo nkuko nari maze kubikubwira rwerekeza mu gihugu cya Kenya, ahagiye gukora iyo mishinga nyine nari maze kukubwira. Byatunguye abantu benshi kubona yafashe Prince Keys, kandi muzi neza ko Prince Keys akabarizwa muri label ya Country Record, ubundi Element nawe akabarizwa muri 155 AM, ari nayo imanaginga Bruce Melody, ari naho hakorerwa indirimbo zose za Bruce Melody. Abantu benshi babyibajijeho rero baravuga ze nokwe ki Bruce Melody yagiye ari na Prince Keys kandi batabarizwa no muri lebe imwe, ati wo barebarizwa muri lebe imwe Element uri no kwibere muri iyi minsi, kuki bamusize? Ibyo bintu abantu benshi babyibajijeho, bamwe baravuga ngo ati wabona kariyeri ya Element iri kurangira, cyangwa se ubutoni bwa Element kuri Bruce Melody biri kugenda birangira. Ariko Prince Keys kuba yagiye ni ibintu bitavuzweho rumwe, habitangazamakuru mu binyamakuru bigiye bitandukanye, abantu benshi baracyabyibazaho ntibaramenya uko byatekerwe. Rero Prince Keys ni umusore rwose waryohewe n'ibihe muri iyi minsi, cyane cyane mu mwaka ushize, aho yaje gukora n'indirimbo na twitiza amahiti gusa muri iyi minsi. Yirango muzi neza ko indirimbo ya Bruce Melody kuri ubu ngubu yakoze yitwa Funga Macho, navuga ko ari indirimbo rwose yamugejeje ku rundi rwego, kandi burya yakozwe na Prince Keys. Wenda mujye mwumva n'amajingo ayirimo, ni uyu musore muri kureba wishimye cyane hano kuri screen zawe, wayikoze indirimbo yafunguye amarembo akomeye cyane ya Bruce Melody. Bruce Melody rero ibintu agiyemo, hari umushinga afite indirimbo n'uwitwa rwose Bien Aimé Baraza, uyu ni uwo mu gihugu cya Kenya, akaba yarabarizwaga mu itsinda rya Sauti Sol, abantu benshi baramuzi. Rero bivuga ko afitanye indirimbo na Melody, ariko ntago yari yakarangiye neza, bari bakiri mu mishinga yo kuyisoza neza ndetse no kuyishyira ku murongo. Muri make ni ibyo Bruce Melody byamujyanye, ariko yitabaje Prince Keys niwe bajyanye. Bivuze ko imishinga yose ari bukoreye muri Kenya, mu gihugu cya Kenya yose igomba kuba ikozwe, cyangwa se proje zose zigiye gukorwa na Prince Keys nk'uko bisanzwe turi kubibona ahangaha. Rero ikingiki rero nicyo kwitegaho, ibintu byinshi cyane abantu benshi bavuze se Melody yatangiye kureka Bruce Melody kuri uru rwego, ukabona byateye impagarara mu bantu. Ngayo nguko rero Melody muri Kenya agiye gukora ingoma zirenze cyane na BM Baraza wo mu gihugu cya Kenya. Cao rero nkushimira wowe wakoze subscribe kandi nawe utarayikora, nukumanuka hasi ugakanda kujamu subscribe, ugakora niho no kuri yonzegera kugira ngo ibyo mutegurira umunsi ku munsi bijye bikugeraho
gatanu kuri gatanu. Ntubibagirwe ko nitwa Shingiro Shakti nkugezaho ibintu bigiye bitandukanye, documentaire zigiye zivuga ku bintu byinshi bitandukanye. Niba hari icyo wakunzemo kora like, kore utere comment rwose ku kintu twazavugaho ubutaha, cyangwa se ku makurumba twavugaho ubutaha. Ciao.